uzi icyo ashaka nafata icyo abonye twahuye turi babiri none twabanye let me love you baby let me love you baby kandi ntutume mvugana ntutume uwezi kuri no kumwandagira mana uwezi kuri kuri bivuze ngo yarakoze ukuntu mwuburayi nyine mimi amakuru se ishimwe amakuru neza wari umeze bon uzi icyo ashaka nafata icyo abonye twahuye turi babiri none twabanye ngo nindu ngendereye muri iki gitondora siripa zagera karambara inkweto wow shiri mizitese urumva nani kungendere se byagenze bite nta kibazo kirimo si twirirwe twinjira mu nzu turi twihagarariye hano n'ubundi birango ciringe nyine tu amakuru yawe se ese ufite ikihe kibazo uko mbona utameze neza nagiye kwa muganga hey kuko nari mfite ikibazo ntarabi nari mfite sinzi ukuntu bikubwira mpitamo kujya kwa muganga wasanze urwaye malariya se urwanye nagiye kwa muganga barampima basanga nta kibazo mfite none bahita bavuga ati reka basi dupime intwari zawe ikibazo cy'inda bapima basanga usanga uratwite asanze utwite umuntu se cyangwa utwite ihene ariko mani nyagasani ndatwite utwite iki se umwana ni umwana wandi se wawe njyewe se ubu uhetse se reka hakaba haka ibintu biraguye ngo utwite umwana wanjye ryari se igihe wagiye kubikora se kuki utamenye niba uri bwishima cyangwa ntabwo uri bwishima njyewe wowe nyina hari ubundi izindi kuko njyewe njyewe umunsi umwe wonyine waje ubwamu ntabwo njye njya nirinda ku manywa muri famiye yacu dutera inda nijoro ryonyine nushaka uvuge nushaka n'uvuge mbese ibyo nibyo uri kubibwira se ni wowe nyina hari ubundi se hakuno n'ibi n'ibikira ukomeze uvuge urayirera tu njyewe nari naguhamagaye se waje kundeba naguhamagaye si wowe wanyihamagara ukambwira ngo ushaka ko tubona reka tumvikane tumvikane iki ubundi koko urebye neza ubu niyo nda ari njye wayiguteye si wowe hari ubundi se kuko navaga mu rugo mvuga ati ngiye kwa sheri hari sheri ngira wundi reka wenda nkugire inama y'ukuntu ibyo bintu twabivamo uwo mwana utwite reka umukuremo hanyuma bigenze ute nyine kugira ngo ugume umeze neza none se ese reka nkubaze nimukuramo ugapfa ugapfa ntabwo uri bupfe wane bangayise babakuramo ntihagire icyo baba iyo ndashaka kumurera yewe urashaka kumurera none niba ushaka kumurera hari n'ikindi utamenya ngewe mfite umugore kandi namfitiye n'umwana ndanamwemera none se niba ufite umugore warankurikiraga ngewe ushaka we noneho reka umubwire ukuntu tugiye kubigenza hari umutipe w'inshuti yanjye nzi ejo bundi yavuye hanze ni kumva kandi yazanye amadorari imana ntanashira agira muri uru rwanda ubutaha twarahuye arambwira ati we kumenyereye mu rwanda wampigishije genda mubwira rero reka nze ngiye kuguhigira sheri nkwereke uburyo bigiye kugenda uri kumva noneho reka ngewe mbahuze uzashaka uburyo muryamana n'uburyo n'ubundi nk'uko washatse uko turyamana uzahita umubwira ko yaguteye inda ubu wenda we uwo mwana ndabizi azamwakira kandi azamurira ni inshuti yanjye nta kibazo pe
Ewe. Eh man, urese gacha abantu kugana n'umuti wanjanga. Wallahi. Eh. Man, turonje turahuye none. Ewan, turahuye kabisa. Aho muna hasa? Ewan, angato. Ni papo kwi no no. Eh, man. Ya madorari wazanye. Yeah. Ni ibintu byavuye we. Man. So you wanna see. Eh, eh, mbambiwanda. Ewe ga ewe ga ewe. Yo bro, flip this man. Flash or lie? Eh man. Eh. Yeah, Dai. Emba ndi kwitemberera nu. Imana sikomeze neza. Eh, umwana ni atatu. Hm? Eh. Umwana ni dai. Sana man. Eh. None so bro. Flash. No. Eh. Umwana nyine tu. Tuba turi kwitembererana nakubye reka mwibarize dada Victoria. Victoria. Okay. Victoria. Nanje nitwa Mike. Yeah, nitwa Mike Nyenyeri. Okay. Nice to meet you. Okay, thank you. Yeah. Urasa neza ariko. Thank you. Okay, thank you too. Okay, none se Victoria. Ngizama yibwe duhuye uri kumwe n'inshuti yanjye. Ubwo nyine uri inshuti ya. Nashaka kumenyana nawe bigiye kube. Nkuko ngiranye n'inshuti yanjye ngaha. Niba wabikunda nacyo. Ama contact zawe naza kuzakora cyangwa se ugafata izanjye ukaza kuza kumubona. Mani njyewe nakubwiye sinari nakubwiye ngo mani mu Rwanda hari murakoze cyane. Kananjye mbe mucanye asera nubwo bibona. Njye kuri leta Steve kambanze nitegure akasize ngo twashyizemo ibirasi ntaza uzabinyigisha bo reka ndebe kantu na kibazo rwose nina ese ariko nta nicyo bitwaye kabisa ngira ngo nyakuye sine umva nazo nanga ukaneye ndo gukeneza kureka guha umeze ute sheri chanza cyaduherukana muri iri ya party nawe uragiye uriburisha narakubuze ese umuntu ahora mu bintu byinshi nakibagirwa n'icyo duhora ku machati n'ibyo kubona amatwara bitwara birekse kandi urabikeneye kumubona naganira n'ose umuntu yabigenza ute koko cha nyine nakundi saka ko tugomba kari bangane yo mu rugo eh merci ndabona utuye ahantu heza none se mwakinze iki ntacyo mu amazi amazi Hanyuma makuru se shaka twaburanye makuru ni menshi ndabizi. Amakuru ni menshi ariko ufite ibibazo hano. Ufite ibihe bibazo. Ne ashize iminsi nguye n'umu muri iyi minsi itatu twararyamanye nyine. Nafatiye aho ngaho nawe nuko nyine byagenze ubu ngo ndikumva meze nabi kabisa. Yaguteye inda ariko yego nisohora mubwira mutipe narabimubwiye ariko yabyanze yanze kuyirera ariko umbwira ngo nikuremo imagine n'insumbu ushaka kuyikuramo ntabwo nayikuramo kubera n'insu uri radiyo kurera umwana udafite ise ibintu byose ukipa tukanini yego shuwa cyangwa undi mutipe ushaka kuyishyira none se ko namubwiye ko mfite inda
akambyira nabe akambyira ati ngo nyikuremo aho kugira ngo nyikuremo nayiha abandi basi cyangwa undi mubwishyuri wanjye ntabwo wafata inda y'abandi ngo uyishyire ku wundi muntu ntese ubwo umwana yazakura yitwa iki ntese umwana nawe bakeneye kumenya ukuri nayo menye ko yari risike ugomba gufata umwana agakura abona undi mugabo utari papa we ukamuhisha ukuri ntago ari sawa n'umugabo yabimenya ugasanga biragusenye ahubwo njye icyiza nabona ndumva wayikura kuyikuramo ntabwo byashoboka kuko ntese kitashoboka ni iki rega ibintu byose birashoboka nanjye ndashaka umurera uzi ukuntu wabigenza ntabwo wayikuramo bimwe bya magendo we wajya kwa muganga kuganiriza dogiteri ngo nk'umuntu waguteye inda adafata risike yo kurera umwana we ntena akagufasha ntibikugireho ingaruka ngo ubone abana gufunga ariko se ntabwo nakugira inama yo gushyira inda ku wundi mutipe pe ntabwo nakemera kuyikuramo akabakobwa ibintu mwigize ntabwo wayikuramo icyo utakora ubu se niyo ya mbere abukuyemo ngo tugire ngo wigize umwerere hari ukumwica birenze kumuhereza umugabo utari se agakura azi ko ari se atari se akabimenya amaze gusaza nabitekerezo njye si mugiye nanjye sinshaka kubica umwana atakubira birumvikana ntabwo neza warenda umwana wenyine ntibyashoboka kandi nanone kumushyira ku risike yo gushyira undi mwana ku wundi mugabo nabyo si sawa okay niba udashaka kuyikuramo ni akazi kawe ngiye muzi uruhare rwanjye n'inshuti yawe niba udashaka kuyikuramo ibyo byonyine uzibage wifashe gusa ntuzagire ngo nakubereye inshuti mbi mva ngo ubwire njye sinshobora gukuramo umwana wanjye kandi ndi kumva uri kunera siteresi aho kuhita umvira iwanjye nake nta kibazo nyine uranyibuka nyine ntarengagiye ariko nyine uzibaga wifashe kandi inama nakugiraga niyo wakabaye umwana nta kibazo ubugiye ok saho nyine ubwo uzanyemera ikindi gihe nanjye nagikeneye ibyo ni ibintu babyumva amagambo ntabwo ari meza ubwo icyo mvuga ni uko engineer tugiye gukorana bamwita Steve nta n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye abakozi nyine ubu ngubwo turaza kubashaka turaza kureba n'ibindi ubu ngubwo turaza kuganira ku murongo ndakeka banafite nimero zabo ahubwo aranahita anabahamagara ababwire yuko twungutse yego kamana ngo tuzashobokana se ndi mu nama n'undi mukire baburetse ndaza kubabwira ariko ejo na nizere ko bose bashyizeho gahunda yewe n'abandi basigaye ndababwira bose babwire umvishe ko ikibazo cyakemutse kumva bose yasizeho ubaye umwungirije ubwo nizere yuko mu gitondo akazi ari vuba inama ko tuyikoze nyine nkaba numva uzabasha gukora akazi wasi cyangwa kuvugana na boss na boss mushashe na boss yarari n'umwungazi wonyine rwose aha ntacyo dusaba kuko yari kofingira ngo ugiye kubikora neza ubu turaca hano ruguru kwa kazungu ntacyo ufata akantu ntacyo bose ubundi nta n'ubundi nta n'ikintu cyari gishoje akazi keza rero akazi keza yego turagirana kwa kazungu bakambe nshekinga banza ushyira ibyo binoza ku murongo ubundi usohoke uze tugende ariko reba niyo ntuza yari yose muri kumwe kwangirika ibi ngibi byari bitunganya kabisa iyo ngiyo iri hejuru cyangwa imana yo gatoya mbega icyana umuvandimwe yari nacyo we cyo ngombe nkishyire ku madirekiti hagureka nze nyihamagare numve hajye ngo cyitwa ninde na Victoria alo Victoria yeah it's me yeah ni Mike nyine tu nagiraga nkuvugisha aho mujema mwatandukanye se none se ko nashaka kuza tukaganira hari ribi oya uyihangano se byibura ya it's only 5 minutes yeah I think it's enough okay yeah nyine ndi mu rugo kandi harakinguye uhita uza winjira direct nta kibazo tu ndagutegereje ya yego urakoze cyane banguka
Bites. Karibu rero. Victoria. Mm-hmm. Okay, ni byiza kuje. Ntagutinza ariko. Kuna indi mu nzira. Akakanya mwana. Usaba mukowe mugejeje. Ndamukitse. Ntagusanzwe. Nubundi nago ndi cyamamara ngiye baranze. Sure. Mwavu banyise Victoria. Okay. Ubu noneho rero hari icyo nshaka. Guhera ubu ngubu nago cyitwa Victoria. What? Yeah. Tell me why. Because izina ryari rigiye kuba Victoria Mike. Okay. Okay, Mari. Urabyemera? Sure. Oh, nice. Thank you. Welcome. Yeah. None se sha. None ngo dupanze uti rero nakubonye numva ndagukunze pe. Uwo ubona umuntu rimwe guseke tumukunda. Yeah. Biraba biba ariko. Urukundo ku nshuro ya mbere abantu bahuye bibaho cyane. Wenda ahangaha mu Rwanda iwanyu ntago bikunze kubaho ariko twebwe hanze turazi ko bibaho neza cyane. Sha nukuri kugenda gutya street bakubitana n'umuntu cyamugakundana maybe mugakora n'ibindi birenze kinari nawe se nta kibazo ntagari ukwemera gusa uremeye cyangwa urakaye ndemeye ntago mbyanze byiza nimba wemeye nanjye nagukunze nagushimye gusa kigera mu Rwanda nifuje kuba nagera inshuti kuko hanze narindi ntago nigeze mbona umwanya wo gutereta kuko narindi mu bintu by'akazi cyane ya hano turi ni wanjye ubishatse nayo haba iwawe. Hey Grace. Hi. Hajye natuza ariko ndeka nifite ibibazo byinshi. Ufite ibibazo? Umukuru wanjye yarabuze. Ugiye kumbwa ko mu maro yite yabuze? Hashize n'ibyumweru bibiri ataraza. Ye baba kwejeje gusa atamaye ngaho nyumviye ikikubabaje bananiso. Oya nyine njye mbabajwe n'uko yabuze kandi mvuze ubabajwe yuko agiye ataguhaye ngeze none se n'iki ariko yari kuma amafaranga yuko njyana Ruhiti ku kazi nta kindi niyo amafaranga y'iki se nari nyobeye byo mwavuganye ese twavuganye iki ndabizi. Yebabo. Ubuse yarabuze burundu? Yarabuze. Yebabo we yabo. Ko tugenda mfashe no kumuhiga. Yabuze atamaye. Ndemera nje kumuhiga tugende. Gose. Aho ngaho ndi wa mbere. Baby, we were my time.